Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV no muhungu w'abanyarwanda Jesus izo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Abantu benshi cyane bakomeza kugenda bambwira ati Jesus izo mipanga turagira ngo udukorere ibishoboka byose utugezeho abo bantu bagiye bashinyagurira umwana w'umukobwa yerutse kwitama Imana Vava aka Dorimbogo twese twakunze turi benshi. So umunsi bo none sinshaka kugira ngo nsobanure ibintu byinshi cyane kubera ko twakomeje kugenda tugaragaza yuko hari abantu bakomeje kugenda bagaragaza umutima wa kinyamanswa ku rupfu rw'uyu mwana w'umukobwa bita Vava aka Dorimbogo. Harimo umugabo bita Pastor Claude, uyu nguye yagiye agarukwaho n'abantu benshi cyane ndetse n'ibyamamare hano mu gihugu cy'u Rwanda bagenda bavuga yuko Pastor Claude rwose ashobora kuba yanyereye, ariko nanone Pastor Claude kuri ruhande w'akagaruka agaragaza yuko mu byo yavuze byose nta na kimwe rwose yishinja nk'ikosa ihubwo ibyo yakora ari ukugira ngo akomeze ahubwo gutsindagira amagambo yavuze kuri Vava aka Dorimbogo. Aho ngaho rero byase bituma abantu benshi cyane bahagurukira icyarimwe baramwamagana bamubwira ko rwose ibyo yakoze atari bya mwene muntu ahubwo bikorwa n'inyamaswa gusa. Nyuma yaho baza kuza kongera kugaragaza umwana w'umuhungu bita Bosco ukoresha account bita Bosco Empire akaba na YouTube channel uyu muhungu akoresha maginga yangaya nawe aza kuza kugaragaza umutima wa kinyamanswa dore ko yakomezaga kugenda agaragaza yuko uwitwa Vava Dorimbogo rwose atemera nuko atemeza rwose kuba yapfuye ndetse uyu nguyu musore aza kuza gukomeza kugenda agaragaza yuko Vava yabeshyaga ahubwo ushobora gusanga nabyo ari pranka ibintu byinshi cyane byajya bivugwa. So ndavuga ni rero reka wenda tuze kuza guca amazimwe abantu benshi cyane bakomeza kugenda bambwira ngo Jesus izo wa mipango dukorere ibishoboka byose uduhamagarire uyu muhungu ngo ni Bosco. Nanjye ndavuga nti rwose reka nzashakisha nimero ze nzamubahamagarire maginga yangaya munyemerere kuba nahamagara Bosco wenda ndebe niba namubona ku murongo wa telefone kugira ngo nawe abashe kuba yatubwira impamvu yamuteye kuba yakomeza gushinyagurira uyu mwana w'umukobwa witabye Imana kandi rwose wagiye nagaragarizwa n'abantu yuko bamukunda. Mureke muhamagare ibyacu twibwe hano ntijya bikunda gutinda. Araza kwita basa ahubwo Yes, umugabo bita Bosco guturuka muri Bosco Empire ntago abashe kutwitaba ku murongo wa telefone ngo turongera tugerageze indi nshuro imwe ubundi n'ibyahanga tubyivugane dore ko n'ubundi hani byacu bitajya bitinda. Ariko nanone impamvu ya byose dushobora kuba twanabivuga gutyo tukavuga ngo tubyivugane ni ukugira ngo dukeburane mwo kabyaramwe. Ikintu kimwe njyewe nshobora kuba nababwira ni uko ikintu kimeze nk'aho ari ugukungura cyangwa se gushinyagurira famiye yabuze wabo ibi ngibi ntago ari bimwe mu muco nyarwanda. Ntago ushobora kubikora ngo kubera ko ngo urimo urashakisha content noneho ngo ukore ibijyanye no gushinyagura ndetse no gukungura ntago ubwo ari ubunyarwanda. Mushatse ku murongo wa telefone ntago mbashe kumubona wenda ikindi gihe nawe azadushaka ariko none tuzongera tubikore ibishoboka byose tumuzane hano kugira ngo atubwire impamvu yamuteye kuba yakora ikintu nka kiriya. Ni ukuri kw'Imana uyu musore ngo ni Bosco nge n'umwe mu basore najyaga nemera cyane ariko byageze kuri iyi nkuru ya Vava ndavuga nti rwose Mana nyagasani ibi ngibi ntago ari bya mwene muntu ni umutima w'ubunyamaswa nubwo waba ufitanye n'umuntu. Sinzi niba ari Bosco duhamagare ko mumbabarire mwitabe numve. Yes, hello. Reka ngo uhamagare. Yes, sinzi niba ari Bosco cyangwa se wenda undi muntu ari kumwe na Bosco ariko kuva numvije yuko atari ijwi rya Bosco niyo mpamvu mise mfata icyemezo cyo kuvuga ngo ndaza kuza kumuhamagara. Ariko rero guys, buretse mbabwize ukuri buriya kugira ngo umuntu ubyuke mu gitondo
uvuge ngo kubera ko runaka twamukoreshaga ibiganiro akabonye rera twishyuzaga nawe nicyo cyari kimutunze none wumvaga wayo ukoresha ibiganiro for free hari andi magambo nagiye kumva numva ku ruhande wenda ntago bakunze kugenda bayashyira muri za video cyangwa se wenda mu biganiro bya za YouTube bakora bagenda bagaragaza ko ngo vavanga no go bamutwika ngo mureke ngo none se we ngo ntiyabaherezaga ibiganiro ngo byantuza ngo ntiyabaherezaga ibiganiro ngo kuri YouTube ngo akabibishyuza oya buriya umuntu wamaze kwitaba imana guys umuntu wamaze kwitaba imana numvaga ko niyo mwaba muwari mufitanye ikibazo kingana gute ubugomba kugerageza gukora ibishoboka byose ukabyirengagiza ibyari mwari mufitanye byose cyangwa se ibibazo runaka mwari mufitanye ukabyirengagiza umuntu wamaze kujya mu yindi roho cyangwa se wenda roho iba yamaze kugenda rwose mwoka bya tujye tugerageza dukora ibishoboka byose nibi bintu ngewe byo kuvuga ngo umuntu ngo yagiye ku kiriyo cy'umuntu yagiye kujya gukura yo content ntago content zabuze dufite ibintu byinshi cyane dushobora kuba twavugaho dufite ibintu byinshi cyane dushobora kuba twakoraho nk'urubyiruko dufite inama nyinshi twatanga dufite ibiki ariko kubyuka mu gitondo wowe ngo ugiye kujya ku kiriyo cy'umuntu gushaka content ibyo ngibyo ngewe simbyemera na gato ubwo nubunyamaswa nubugome ndenga kamere ababikoze bose abakora izo nkuru mwese zo kuvuga ngo umuntu mugiye kujya kumushinyagurira kugeza agiye mu butaka mwumve yuko namwe jara ahanyu uyu mubiri twikoreye uyu mubiri uyu nguyu twambaye ni mubi cyane ntuzaseke mugenzi wawe ntuzumve ko mugenzi wawe kuba apfuye ari ubugwari twese twaremewe kuzapfa Bibiri bivuga neza na uzajya kwa data atambuwe uyu mubiri yambaye niyo mpamvu rimwe na rimwe wenda njye numva n'abakristo bavuga ngo burya ngo uyu muntu ngapfuye ngo rohongera agenda gasubira ku muremyi kubera ni bibiri bivuze ntago ari ibintu abantu babyutse mu gitondo barahimba nukuri kw'Imana Bosco namwe mwese wenda mwari mufite imyumvire ikocamye mugerageze musabe iyi famiye yavava imbabazi hari umama mwiza cyane nakunze bita Mugwiza yaravuze ati nyamuneka we akagatwiko kazadukorera mabara uyu mubyeyi nawe numwe mu bantu bari barahagurutse bafata ya mbere yo kugira ngo bahakane yuko vava atarwaye cyangwa se adakeneye ubufasha ariko yaje kwicara rongera arisuzuma aravuga ati yewe aba we ibi bintu n'ibiki byose uwo mubyeyi rwose ngiye ku giti cyanjye wenda sinzi ukuntu umuryango wa vava wo bimeze ariko ngiye ku giti cyanjye namanitse akaboko naramubabariye buri wese yanyerera na Pastor Claude wenda ushobora gusanga yaranyereye Bosco ushobora gusanga yaranyereye ariko ikintu kiri gutuma nanone bongera kugenda bagarukwaho bikagaragara yuko batanyereye mu byo bavuga ni ukubera amagambo bakomeza kugenda bungikanya ku byo bavuze mbere bakabyita content bakumva ko ari ibintu biri aho nyine ngo nagatwiko ku murambo w'umuntu papa nagatwiko hari ibintu biba tugiye nko gutabara n'urugero tugashona mu domo tukagenda twemenye dutuje nta bintu by'agatwiko ngo ibiki no ndamundoje mbisubiyemo ndarahi ngiye umunsi napfuye muzambabarire mukore ibishoboka byose muncungira umuntu uzazana kamera akurikiye umurambo wanjye ariko ziko abantu bumva yuko n'urupfu rwamaze kuba ari ibintu biri aho ngaho bishimishije ese ari nkawe wowe wazi wanyu ku kiriyo cy'iwanyu agaherekeza bene wanyu na kamera kayibatamika nkabira njya kubona nkabona umuntu barimo baramushyira muri frame ku buryo bumva n'umurambo ngo wabaretse kumanura bakabanza bakawufirima neza ngo aho ngaho niho hari content na thumbnail koko urumva ibyo ngibyo ari ubumuntu wowe ubikora wese wowe wese wumva yuko wakora ibi bintu byo guherekeza abantu na za kamera ku biriyo ukumva yuko ngo ariyo content ya danje ngibigezweho uragahamba
ntabo umuntu burimo maze ngiye kumva numva witwa DJ Brian arahagurutse DC aravuza ati yo umuntu wakoreye ibi bintu vava nawe yambaye umubiri yajya kumeza bizirikana undi nawe ati yewe ntago naje kubera umupastoro ngo pastoro wabatinganye nibyo umukozi w'Imana ntagajonjora ntagajonjora abakozi b'Imana narinzi ngiyewe ku giti cyanjye yuko baremewe kuza gucungura aba bari mu byaha bakabigisha ijambo ry'Imana kugira ngo bahinduke ariko we ngo ntago waje ku mpasteri w'abatinganye Mr. Lawyer gerageza uhindure uhindure umuvuno wamaze kumenyekana amazi nta kiri yayandi gira woge magazi oh kabyaramwe yewe sinjaga kuvuga byinshi reka ndekera hangaha ariko mubimenye mumenye yuko izo ngizo atari content content zishinyagura naga ari content papa mukore subscribe cyangwa mururire.